Hiyo kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuwa hai. Mpaka sasa hivi bado nadunda. Na kama nilivyosema mimi ni wakala wa wachezaji, lakini vile vile niko kwenye sekta nyingine kama muziki naimba pia, alafu mimi ni influencer ama ni mtu ambaye na alafu nasimamia kampuni nyingi sana. Mimi ni brand ambassador, mabalozi wa makampuni nyingi mengi tofauti tofauti. Ni kama ulivyosema sasa hii gym igisizo cyabyo ni bikoresho bishya nk'uko umuntu wenda arizo kubireba mu mashusho, ariko nanone super manager gym itangira nk'iyi ngiyi ukaba ari we bahitamo bari bataha bari mu Rwanda amazina ko bari mu Rwanda kubera iki ari wowe irana kazi cyane ndanayemera ariko burya intare yitwa umwami w'ishyamba rero muri sector y'ubustari byanga bikundo bavuga abastari kwigize kuri somana giravuga kuti hanyuma ni uri umustar nibyo uri kuri Kate gym ni hukorera ariko tukabonye abastari nka ba coach Gaire ba Bruce Melody bafite handi hano bakorera bura gym ya ba Bruce yoranyeje ningi ntabwo ufite kubaza gutwara abakiriya oya ntabwo icyambere ntabwo izo gym muzabona izinazwe hanga haza abantu bari class urumva rero izo gym nakuye ngo muri Kigali gym ni nyinshi ariko arizo bita mu giswere ngo ni umpangira ibyo ndya sipo za rongora ryare stade amahoro ngiriya niba ironchinga bamaze kwironchinga official muzabone kumbaza icyo kibazo igihugu ni kiraye ironchinga ni mwitondi ironchinga mukunze ibyo nama banga ya sport nyuma the ben ko yakoze ubuke no butahise the ben yakoze ubuke sinabutaha kubera ko motivatinga ibintu byose ukora ntucika intege urakora ibi ukajya tododoma ukaba manager abakinnyi and staff ubundi the real motivation igituma byuka mu gitondo ko ibintu nk'ibi ngibi ubundi motivation ivahe super manager My party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Basi ndabashimira cyane abanyarwanda kuba bansupportinze nk'abangeze kuri urwego nabaje kuba brand ambassador wa Matora Dodoma za Matora nziza abantu baryamira bakagubwa neza none urabona amagara y'ibindi bikorwa bikomeye bya Kate Fitness n'igihe muri yambere hano muri Kigali n'idushyigikira nta kundi rero ni ugukurikiza ibyo mbasaba ngewe kugira ngo bagire ubuzima turashaka u Rwanda rufite abanyarwanda ariko bazima batafite indwara mu mubiri ibyo rero Kate Fitness ni igisubizo cyacyo. Hey yo, what's up Rwanda, what's poppin' Kigali, what's going on my people? Nje nitwa Tycoon Ndahiro the OG Rasigento Babirento Propaganda Papakaya call me Papa the Magic Mind bwana. Yani leo na furaha kubwa kabisa. Fly sana kifani kuwa na huyu jamaa ambaye ni mkubwa wa kila kitu. Yani anaga shombovu, yani anaga shughuli ndogo. Yani jina lake linajulikana ulimwenguni kote, Rwanda, Uganda, Burundi, Tanzania, plus 2 vivyo jamaa amefanya vitu sana vingi na vikubwa kabisa. Alianza kama yani wakala wa wachezaji na baada anafanya hizo kazi. Unaonaje? Sasa kama msanii anaimba, anajua kile kinachokifanya, afu ni influencer mkubwa sana. Akisema jambo basi unajua linafanyika papo hapo. It's go as for manager gabo fite byinshi yakozekana kaje gukora mu Rwanda abatabemera abashagwangana n'Imana cyangwa se bashaka kuba wenda kwemeza gukorana na Satani wenda I don't know but this guy ni umuntu influencing ibintu bikomeye cyane ariko uko bireba turi hano twazindutse kureba igikorwa gikomeye cyane so manager yafunguye ajya gutora byinshi kuri cyo ngwi na umve brother man hello bwana kama ulivyosema kwanza kwanza napenda nikushukuru sana na washukuru kwa waandishi wa habari kwa msaada na support kubwa ambayo umeendelea kunipa samani nimeongea kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu ni lugha ambayo inasikizwa na watu wengi hapa. Sasa hivi naweza nikasema kama ni lugha dunia kwa sababu hata Marekani wanafundisha, hata Japani, hata China, hata kila sehemu. Kwa hiyo kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuwa hai. Mpaka sasa hivi bado nadunda. Na kama nilivyosema mimi ni wakala wa wachezaji lakini vile vile niko kwenye sekta nyingine kama muziki naimba pia, alafu mimi ni influencer ama ni mtu ambaye alafu nasimamia kampuni nyingi sana. Mimi ni brand ambassador, mabalozi wa makampuni nyingi mengi tofauti tofauti. Ni kama ulivyosema sasa hii gym ama hii sehemu ya mazoezi leo wamenitambulisha kama brand ambassador ama balozi wa kuisimamia na kuitangaza kwa sababu mimi ni mtu ambaye ni maarufu na fuatwa na watu wengi. Kwa hiyo wale mashabiki wangu wote iwe Rwanda au nje ya Rwanda wote waweze kujua hii gym kwa sababu ndio gym ya kwanza sasa hivi Kigali na inaitwa Kate Fitness.
Kwa hiyo nampenda nirudi kwa lugha yetu sasa Kinyarwanda kidogo hata niambie Wanyarwanda wajue nini kinatendeka. Basi ndabashimira cyane abanyarwanda kuba babansa supportinze nkabangeze kuri urwego nabanje kuba brand ambassador wa Matora Dodoma za Matora nziza abantu baryamira bakagubwa neza none uramuna mpagarira ibindi bikorwa bikomeye bya Kate Fitness ni gym ya mbere hano muri Kigali ni gym ifite ibi byuma cyangwa se bikoresho bigezweho bishya bijyanye n'igihe ni igikoresho cyose kiri hariya ni gishyura abantu bayikira no mashashi ibindi ni byiza rero ko nabwira abantu ngo icyambere ndabashimira ariko ndanabashishikariza ko niba barampisemo kandi banyumva nk'umustari wabo barabonye ko ndu umustari ufatika bakanshyigikira bakanje inyuma ndagira ngo noneho banadushyigikire ariko nabo bishyigikira kudushyigikira nta kundi rero ni ugukurikiza ibyo mbasaba ngewe kugira ngo bagire ubuzima turashaka urwanda rufite abanyarwanda ariko bazima batafite indwara mu mubiri ibyo rero Kate Fitness ni igisubizo cyabyo igisizo cyabyo ni ibikoresho bishya nk'uko umuntu wenda arizo kubereba mu mashusho ariko nanone spa manager gym itangira nk'iyi ngiyi ukaba ari we bahitamo mu basa bari mu Rwanda amazina ko bari mu Rwanda kuberiki ari wowe urakoze cyane ngira ngo super manager ni super nk'izina rye cyambere nshobora kuvuga indimi zitandukanye neza abandi bose nshobora gusobanura igi mu gifaransa mu cyongereza mu giswahili nk'uko wabyumvishe ntangira icyo ni cyambere isi y'ubu yubakiye ku makuru n'ikoranabuhanga niko umukuru w'igihugu cyacu Perezida wa Repubulika yavuze isi y'ubu turimo the modern world yubakiye ku makuru n'ikoranabuhanga amakuru yo ndayafite rero kuko amakuru uburyo washaka bwose bwo nyatanga mu ndimi zose nayatanga usanga rero bo bastari simvuze ngo ndabagaya nakazi kabo bakoze sinakagaya kuko n'abastari birwanyeho nabo ariko ubyemere ko hejuru y'insaki y'abadendo ubwo rero navuga ngo tandukanya ingwe n'intare ingwe yego ni inyamaswa ikaze ariko iranakaze cyane ndanayemera ariko burya intare yitwa umwami w'ishyamba rero muri sekta y'ubustari byanga bikundo bavuga abastari ko yigeze kuri Supermana giravuga kuti perezida w'abastari ubundi cyangwa sukuri abastari mu Rwanda ni Supermana gicyambera zishobana mu gihugu cyose icyakabiri n'umuntu ushobora kujya hariya wakurikira speeches cyangwa se wakurikira televiziyo ukagira nawe cyakufasha mu myitwarire mu myihindurire mu iterambere ryawe no mu kuba umuntu muzima muri societe ibyo ronda bishimira imana nta wigamba abantu nako nta wirata umuntu aratwa nabandi ariko nanone ngire ngo umukuru w'igihugu no bavuze ngo kera muri 1995 niko yavuze ati sinajyaga nseka ariko ubu nibura nsekamo kuko ndubona igihugu nibura gifite uko twiyubatse gifite cyerekezo kigaragaza ko haraho twavuye naho tugeze nange rwose sinavuga sinareka kuvuga ko hari icyo nakoze yego ntago ndagera ku mu cyongereza baravuga ngo ngo success is not destination but is best direction so ngiye aho ngeze ntabwo ari habi nubwo destination harayigeraho ariko ndi muri direction nziza hanyuma ni urumustar nibyo uri kuri Kate gym ni hukorera ariko twabonye abastari nka ba coach gahere ba Bruce Melody bafite handi hano bakorera bura gym ya Bruce geranyeje ningi ntabwo ufite kubaza gutwara abakiriya oya ntabwo icyambere ntabwo izo gym muzabona izinazwe wenda ni uzizi kuko uri umunyamakuru abanyamakuru bagenda amenya nk'ibyo by'abastari n'abastari baba bakizamuka muri abamenya b'amandagraund ariko nk'iyuvuze ibikoresho kirahanga wakibonye nawe uri umugabo wo kubihamya uri umugabo wo kubihamya ahangahaza abantu bari class urumva rero izo gimu nakuye ngo muri Kigali gimu ni nyinshi ariko arizo bita mu giswere ngo ni ndondo gimu cyangwa se gimu ziba zitazwe izindi zose rero mujye muzita tugima ariko gimu nimwe ni Kate Fitness Center iri hano mu gisiment imbere ya Bamas ubwo abanyarwanda bose baze bayigane barebe kuko nshobora kubivuga abatwende bose super banajya nta kabya cyangwa se ngire ngo wabibonye wa mugabo igikoresho kirimo hariya nta handi kiri muri Kigali rero nagira ngo ngire abanyarwanda ngo ngewe I'm so pleased. First of all, I'm pleased to be chosen as a brand ambassador of big institutions in Rwanda. So it is my pleasure. As I've said at the beginning, I'm number one superstar in Rwanda. And right now, just in the Great Lakes countries, I can fit everywhere. Not only just even in my country, but also worldwide. Everywhere just I can be taken. I can fit and like people can appreciate that this is the bad man. So, how was the Uganda show? Like you people performed in Uganda for the very first time, artists from Rwanda, and they paid a lot of money. How was the show? You didn't tell us about the show that you performed in Uganda. Yeah, the show, of course, the show was nice. Everybody appreciated what we're doing. And just you can check even on my YouTube channel, Super Manager Vibes, because the first channel of mine, I think you remember, it had got some problems and it was big problem. And I made up my mind just to open the new one. But no problem, it's called the Super Manager Vibes. You can see I have just put the show there. And people can see and people can watch what I did there in Kampala. People are appreciating. You know, when I'm everywhere I am, there's fire. Everywhere I am, there's fire. So I did it right and people are appreciating. Of course, and I'm still pursuing just my green past.
because not yet just getting away, not yet just getting to my destination, as I told you at the beginning. But I know a gradual thing is gonna, because I tried many times just in vain, but I didn't give up. You know, when I know when you give up, you die. When you lose life, I mean, when you lose hope, it means just you die. When you lose hope, you die. So for me, I tried many, many times in vain, but I didn't give up. That's why I'm here right now. I can mobilize. I can just, I can tell us are just younger. Yeah, I can influence. I can tell us are just younger people are struggling on the street. They're just as hustlers. All my buddies that today is not tomorrow. Tomorrow is another day. Yeah, and the sun can shine very nice. I never forget go super manager go. I think this is just a good sign. Abavuga ngo supermanager yarazimye. Abanga abo gibabwira uti kuvuga ngo supermanager yarazimye. Niho kuvanga inkota ntago zizi kurasa. Gibabwira uti umuntu nakubwira ngo supermanager yarazimye. Gimubwira uti ubwo ngo bwuvuze ko inkota zitazi kurasa. Supermanager yazimye ati. Ndi saba ari afite intego yo kuzimya babigezeho. Ibyo ngivyo nakubwiye niho gutangira makamanda yacu kubabwira ngo ntimushobora kurwanya umwanzi w'igihugu. Bo barakubwira bati ibyo nibyo twigiye. Kuvuga rero ngo supermanager showbiz ni gwiyoboye. Uburezo noze yazimye ati. Noze ubundi ndusayininga buri gihe. Noze kit fitness ngiye. Matora dodoma sije bamafaranga. Ibyo rero ibyo ni nka bya bindi ubuza icyo tuki nkaravuga ngo dori. Ariko nubundi nka ninka izakomeza ibinyamaswa ifite umugisha mu zindi nyamaswa. Kuko ni inyamaswa yakamiwe umwami Yesu. Ni inyamaswa ariko ni inyamaswa ifite undi mwihariko kuko ni inyamaswa iri close n'umuntu. You get what I'm saying? Kuko ikamwa mata kamwe abantu barwaye bwaki zakwasha rukoro bagakira. Abantu bagwingiye iyo umwe y'amata urarambuka. Ubu rero banywe n'amata. Yes, serious ariko nimukajye museka. N'umukuru w'igihugu cyacu Perezida wa Repubulika yatanze inka. Kugira ngo abantu banywe amata barambuke bagire bagire n'imitima myiza. Kuko nta muntu unywa amata ugira umutima mubi. Niki yabwira umuntu kwanga? Ubu ngubu niwo gusengerwa gusa kuko ntacyo azapfa agezeho. Wowe kunogorwa n'agahinda nta kintu uzapfa ugezeho. Inka bya biri ushobora kuvuga ngo babita mu Cyongereza ngo ni dead walking people, intumbi zigenda. Karame. Yes. So everything is okay. Kate fitness wayibonye. Ahasigaye nomero zayo ngiziriya 0788 3329 cyangwa 0788 2780 7. Ahasigaye nagira ngo nkubwire nawe ngo mugane Kate Fitness Center mukore ubuzima. Ahasigaye dukundane, dukomeze twubakira igihugu cyacu ku rukundo, ku bumwe, ku rukundo, urukundo n'ubumwe. When there is love, there is unit. When there is unit, there is strength. And hanyuma iyo mara gukora gym hari ibintu ufise mbuto buri kimwe kandi byose biba bihari kuri supermanager buze ibyo nibyo umukozi wanje niwe uzajya ubibaza ibyo ngibyo ko ari umpangira ibyo ndya supermanager rongora ryari stade amahoro ngiriya niba yironcinga bamaze kwironcinga official muzabone kumbaza icyo kibazo kuko ubu ngubu nimukambaza ibibazo kandi stade amahoro se yari yoronchingwa n'igihugu igihugu ni kirayironcinga ni mwitonde ironcingwa umukunze ibyo nama banga ya supermanager hanyuma the ben ko yakoze ubukwe n'ubutahese the ben yakoze ubukwe sinabutaha kubera ko ntago nari impari naramwisikijeho nari nagiye mu zindi gahunda kandi izo gahunda zari ngombwa cyane ku buzima bwanjye nubwo nabira byari ngombwa ariko ibintu biri ngombwa birarutanwa niki kunda kumubira kurusha ibindi super yeah niki kunda kumubira kurusha ibindi noneho watangiye na gym ikintu nkunda kumubira wange kurusha ubundi ibindi cyo kibazo ngo uri abo umuntu agira ibice bitandukanye ikintu nkunda kumubira wange kurusha ibindi ni igituma nitwa umugabo kuko kibuze agaciro kanjye muri sosiyete kabaga kabuze wemera kuri mwiza kujya ubivuga mu bihe bitandukanye kuko mvuka ku babyeyi beza ndavuga ku isura avuga uri handsome wagiye no muri Mr Rwanda ntabwo umuntu yimenya nta n'umugabo uvuga ngo ni mwiza cyangwa ibyo bya handsome ariko ndabizi ko mu naha abantu bambona nateye ubwoba abantu niki kigo motivatinga ibintu byose ukora ntucika intege urakora ibi ukajya tododoma ukaba mu manager w'abakinnyi and staff ubundi the real motivation igituma ubyuka mu gitondo ukora ibintu nk'ibi ngibi ubundi motivation iva he super manager iva ku gihugu cyanjye kuko Rwanda ari igihugu cyiyubatse giheriye ku busa byanyeretse ko nta kidashoboka niba iki gihugu amakamanda yarakibohoye president Paul Kagame agakomandinga duhereye ku busa genocide gahagwa ariko igihugu kigasenyuka kikaba marimbi kikaba umwijima kikaba amatongo ariko ubu igihugu kikaba coga muzibera ha ni ukuvuga ngo bariya babikoze barakwereka ko nta kidashoboka kuko nta kintu na kimwe bahereyeho bahereye ku bumwe gusa n'urukundo
bashyira Imana imbere barakora bakora ibintu byiza bagira imigambi myiza kuko ifite imigambi myiza Imana ibiri kumwe nawe indirimbo nshyashya yasohoka ryari irasohoka nari nateganyije muri iki cyumweru hari indirimbo igiye gusohoka yo nibanga ceceka oya Diamond Platnumz hari projet bivuga ko waba ufitanye na Diamond Platnumz nibyo byo Diamond Platnumz twari dufitanye projet ariko sinababeshya nanijeho gato nayimuriye muri Nigeria kandi umwonza ayikora nayo muri Nigeria muzamubona so manager urakoze cyane urakoze bro ya gitwa se manager hangahari ari kuri Keti fitness center cyangwa fitness gym aha funguwe gym nshyashya hano ku cement Bahamas niba ukunda gukora sport cyangwa se uri mu sportif igifaransa ndakivuga by the way ndaniyemera so uzaje uzakorera gym hano ibintu bigenda fresh cyane wumvishe agusobanurira ukuntu ugomba kuza hano avuga ati izindi gym ntago zizwi gym izwi ni ingiyo nyine rero ugomba kuwagana ukagikora ibintu bye bitandukanye amazo ndiruka cyane ibintu bikagenda neza cyane maze ndi kugenda fresh cyane ariko ku rundi ruhande super manager gusa the owner the boss himself cyangwa se nyiri ahantu cyangwa se muri iminsi bavuga ngo nyiri byondo turumfite hano tubwire impamvu ese kugezanya gym no kugisimenti ese impamvu y'ibitero zinihe mwiriwe neza anko mwiriwe neza yego nitwa Kabajito Honest reka ntangire mbashimira ikibazo cyiza mumbajije nyuma yo kubona ko indwara nyinshi zihitana abantu ku isi ari indwara zitandura kandi umuti wazo n'urukingo rwazo zambira ari siporo impamvu nahisemo gushora imari muri siporo kugira ngo mfashe abanyarwanda kwirinda izo ndwara ariko nanjye mprofite incuruzi twageze mu cyumba cyo bakoramo imyitozo ngo ni gym ibikoresho n'ibishyashya ese niba atari banga byaturutse he ya ibikoresho n'ibishyashya ni byiza buriya isi yose umuntu ashatse yavuga ko usibye brand abantu bagenda bahindura ariko akenshi usanga abantu byinshi bikoreshwa mu gihugu cy'Ubushinwa ahubwo bitandukanira ku cyo babasabye niyo mpamvu abonye ari byiza niho byavubuye wafashe umuntu nka super manager kuba yaba brand ambassador wa gym yawe kubera ikiriwe hisemo super manager icyambere murabizi ko ni umujene kandi ukurikirwa n'abantu benshi nk'uko mwabibonye inzu n'inshyashya kugira ngo imenyekane vuba umuntu ahisemo kwifashisha umujene kandi none ikindi mujye mubona ko abamo ibintu bya sport cyane haba mu agent mu bakinnyi yake no kuvuga ngo no gukoresha umuntu mwiza kandi mu gihe cyiza cy'ibintu akunda ariko bitarenze nibyo nge ni inshuti yanjye urumva rero ko naho ukunda sport mwaze mubona ko akora no kuvuga rero ari mu bintu akunda bivuze niyo umuntu akureye byaponye ukora sport n'umubiri wawe biragaragara ese wazanye gym kubera ko ukora sport cyangwa wabizanye kubera ko ari business nabitangira mbabwira ko ari urwego rwo gufatanya igihugu cyacu n'igihugu gitera imbere muri byose kandi no mu buryo bwo kwirinda izo ndwara nababwiye zitandura urukingo rwa mbere ni sport burya rero iyo ushaka gutera imbere ushora imari mu bintu bikenewe ariko ugashora n'imari hari ikibazo ukunda sport mu buzima busanzwe nkunda sport bivuze noneho hakeboga ibintu byagigorora noneho cyane nakoze ibyo nkunda hanyuma umwihariko wa gym yawe n'izindi nuwe kamanye nshimiye n'abandi bantu bose basuye muri sport ariko umwihariko yacu nuko icyambere ngira mu mwagiye mu mwabonye ibikoresho birimo harimo ibikoresho bihagije ku buryo nta muntu warwanira n'undi mashini cyangwa se ngo ategereze atarabona imashini cya kabiri ni abatoza ngarakuza transfer ikomeye cyane uriya mutoza icya kabiri nibyo navuga cy'abatoza n'abatoza babyize mu ishuri ariko bafite n'experience babikoze ahantu hatandukanye ku buryo utazi muri siporo uje kubashaka umuti ahubwo nguze kuhamugarisha niryo tandukaniro bisaba ko byibura uze ugahura n'abantu babisobanukiwe babizi bazi icyo bakoresha niba bazi ngo arashaka ko umuntu akora ukuboko akaba ari ukuboko ariko atari kuvuga ngo ugiye gukorera guterura ibyuma uko ubibonye so niyo mpamvu icyo ni icya kabiri icya gatatu ni serivisi twahisemo gutanga ni serivisi nziza kandi noneho nkuko nabibabwiye ko indwara nyinshi ziterwa no zitandura ziterwa no kudakora siporo ariko n'izindi ndwara nyinshi ziterwa n'umwanda niyo mpamvu mwabonye twitaye ku isuku cyane ku buryo umuntu ashobora kuza azindutse kubera saa kumi n'imwe turatangira kugeza saa sita akaba yakora siporo yangiza agakarabira ahantu heza akaba yatera ipasi akaba yasubira mu kazi ameze neza cyangwa uwakererewe akaza agakora mbere y'uko asubira mu rugo hari abantu bari kutureba bibaza bati ese buriya ntibyaba bihenze ibiciro byo bihagaze bite biri like byoroheye uri kutwumva ko yakatendinga ikintu cyitwa ibiciro ntabwo kigoye ntabwo kigoye igiciro kigoye ukurikije n'umusaruro umuntu akuramo aho kwifata amafaranga ngo yajyane mu bindi wayakora wubaka umubiri wawe kuko umutungo wa mbere urya ari umubiri kandi ubuzima umutungo wa mbere ni ubuzima kandi ubuzima
ni sport sport n'ubuzima iyo ukora sport hari byinshi wigomwe ariko hari byinshi bunguka murakoze cyane murakoze nabashimiye yego bitwa Keti bari hano ku gisimenti gym nshyashya nziza cyane ni gym igezweho ifite ibikoresho by'ubu ngubu hamagare yo kunyonga yo kwirukankaho n'ibindi byinshi kandi ngezo zose zirahawe ikaze abakobwa abakuru abana bose muhawe ikaze muri Keti Fitness Center cyangwa se Fitness Gym ngiye nitwa Tycoon Hero the OG stick around stick with us we got no fake vibes yo